Umugabo wanjye yaragiye, ubu unye mama nawe yaragiye, n'abana bagiye. Weravi, Weravi! Karame. Munyaruke! Komeza widoga n'ibiki? Mwicare rero, twese mbahamagara mwita. Witabye wumva sinzi wowe. Weravi, wowe ko wanyize n'ibiki? Nta na kimwe. Umusaza wanyu yagiye? Sinzi ahantu yahumuye. Mukande nawe? Kade tumusize hariya mu gikoni. None n'umunsi duteka ibiki? Supageti n'umuceri. Wabihaje? Nagira urabigura mama nawe. Mbigutekera wowe n'ukuntu usuzugura. Nuko nza nkusuzugurira kimwe. Ubu nyene waheze ugereka akaguru ku kandi kanyerera uko. Barashawe nuko naka katokunda ngo ndagashiraho. Mbe ndiyabwiye turambara amakoro? Mana yanjye, nizo zigezweho ngo urimo uravuga. Ntabonye umushinga aho. Ubona rero yambaye igare nk'ibyo wambaye. Nyimba ari umukadeje, ndacyari umukobwa. Ndagowe none ndapfuye uko nyene Nuko nyine ubibona nyine. Aba bashatse kwigira indaya rero. Uzoteba nawe uzobayo. Ngenda agapfa n'abaye indaya. None wowe nzagukorera iki? Icyo abandi bakorera. Ibyo uriko jewe uzi iyo unyegera ukicara impande yanjye kuri ikintu nakugukorera. Esther! Esther! Wejan! Abana bazunyica. Ntako natagize kumburira, none ndamuca ndagenda ngo ngiye mu gipagasi, none dore shaca abagore babiri, umugore wa mbere arananiye n'uwa kabiri arananiye. Nuko umushyiramo ubu buryo bunomaze nkagutonora neza. Ubwo muri mukuru wanjye, gerageza sindakwereka. Nyereka none, nyereka, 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 turazihana, ndakumena wihane utehemo hirya nzu ndakwereka. N'ubu wankurikiye. Ntabwo turi gutaha hasi, ubu wankurikiye. Reka none ni hasi, ni hasi. Nuko umushyiramo ubu buryo bunomaze nkagutonora neza. Ubwo rero muri mukuru wanjye, gerageza sindakwereka. Nyereka none, nyereka, nyereka, nyereka. Turazihana ndakumira wihane utehe mwahirya nzoga. Mwebwe muri abakobwa, muri abagabo, muri abaki? Byose tubiri byose. Ngo ngwiki? Ntibikinga ku mudugudu. Ngo wari kumvunira hariya mu nzu? None. Ariko nta n'isoni ugira iyo ugerageza ukambona wari kumbona. Wabonye nineyeho. Niyo sura. Nawe iyindi. Wowe tuzakunana muri iyi nzu, wewe rindira turaba. Turi babiri. Kubera kudashyiramo nawe uriya mwana yicaye hariya wa gatatu. Ujya n'umwana we ni papa wacu. Ari iki? Ni papa wacu, ntabwo ari umwana. Reka ari Urumva? Papa wawe, ariko ibyo uje ni umwana ni jewe mu rugo. Nyoko nibyo yagushizemo papa. Njyewe uyu mukobwa mutozi na nyina ngo amukure hano kabona. Bakabona gapiya. Muri ndi mu matwi mwabana mwe, ko mbona jewe mwebwe mwabana mwe pe. Ko uri ku Muzahava munyica. Iki aya mazi wagiye kuyakoza ikirera hano? Amazi se? Ntabwo Aragushizwa cyane. Ntabwo wemerewe kuza uroga je ntaroga, urabyumva? Kandi n'ikindi gihe ni je mugabo muri uru rugo. Ibi byose ibyo mubona aha byose ni ibyanjye, ibizi ubwo wowe namazi. Ukamenera amazi. Naho ntayamenaho, ni amazi uzoza uranyogera je manze ndoga mama wanyu amazi akoga. Ni je mugabo muri uru rugo, sindi umugore, je ndi umugabo. Wa mukobwa we. N'ikindi gihugu mugiriye ubwo burenge bwenda bubone bwinjira mu nzu. Sawa, tuzorera jewe nta. Ibiki nawe ugira? Ninjira usigara ku hantu. None. Usigara nyene ifyoto. Muri uru rugo ni ukuhenda kurahira giye kuba igendomiya ihagaze itanyeganyega ubundi ubu ikije cyose ubu ndenda cyitega. Urananiye ngifu bikaba bimeze gute? Nanywa icyayi. Eh, mama, karibu. Amakuru ni meza. Baragiye gutembera hese? Ndashobora tugenda. None mama, wowe uri kukumbura uri no mu gikoni? Hariyo umara nk'isaha ntababona aje ndababaye, nicyo gituma nakoze no kwikoza bakumbuye. Uri mu gikoni? Nyene nguma nshaka ngume ndababara mu maso yanjye. Igumu turaba. Ngume ndabaraba nicaye ngume ndabara ndabitegereza. Narekera amashurwe. Amashuri yanjye. None mu gikoni bavuga ko ari aroteke. None ntase ntagumye mbona amashuri yanjye umuhanda nkumva nishimye. Iryoherwa rero, seka rero kubera mbona. Ehe, mwana wanjye aryohewe ni ukuri, aho tukuranda muri rero. Seka nyene, aho ntibasetse? Ntasetse, abakade mu guseka baranyinyura washuse ukarangizayo. None musaza wanjye ari hehe? Kacaniye mba mu kagiye karende kaje mu kanya ukabiriho gake. Abasaza mu guseka turanyinyura. Muranyinyura. Nyene. Ubu nyine uzokibera ngampaka. Oli, Izuba abanyarwanda ukonje yarankunze. Oli. Karibu mumere meze uteze. So, Muze kurangara. Noneho ubyukuye rero? Jewe nagiye mu gasiporo. Mwana wanjye. Uvuye mu gasiporo? Kandi naze ukoze ibipinya. Eh? Mbona uguma ukuta. Mu minsi uzongwana. None. Muka nta kibazo, njyewe ngiye kukorora kuko mama sinoronka ibintu ndamuhereza, yarabyibushe. Yo. Ubwo nyine nabikubwiye. Umugabo. None Narakuvyaye jewe nkakurisha. Chéri, wowe ukoze ni ukuri, wowe ukoze, wowe ukoze. Unyone rero nye kuko asigaye ibyo ni ibyanjye. Nzi impande narakuvyaye nkakurisha. Sohokeye, ibyo ni ibyanjye, birabareba. Kandi mama mwe muramuhata. Nanisabiye umwana wanje, none hari ikibazo kirimo. Mbese nigire urakatondera amazi. Cishwaho, agenda cishwaho. Nindira nzori kwishura. Ayo mabuno jewe bigende gute? Umukobwa, umwana w'umukobwa wanje kweri arangaye, ashaka shirone ntanyerore. Reba ko nsigaye ku misi, nsigaye ku misi yonyene. Nawe urabe nukuri umukobwa wanje n'agakomeye yakanyatse, nsigaye ntwara agatambaro mu ntoki, nsigaye ngenda nambaye ubusa. Abana barahagana. Bajya hajya ku mubayi. Ubaye? Eh. Abo nabonye mu tureba. Amagara wombi. Yewe sha. Oui, papa. Iza hano nkubwire. None Narindi mu ntangiye kugenda uze ahantu mba nyine kugira amasaha. Burya rero kugenda ni byiza, ariko rero nagira ngo mbega urabona tumaze iminsi duhinga. Ibyo nakubwiraga ni tumaze iminsi duhinga, ariko nubwo duhinga bwose, ibyo ari byo byose nshaka ko uriya mwana wacu, uriya murumuna wanyu. Uzi yuko ari ibintu byiza iminsi ukora ngere bikankunda. Si uriya mwana wamubonye mwibiki? Ese umwana nkamwe namubyaye? Burya rero kuvugana n'abana, niho hamagarira ba bana bari mu nzu baze hano mbabwire. Dina, shishwa ngaha shawuzi. Umwana akundwa n'abantu bose. Murimo murahamagara Dina, njyewe mutamuhamagara nawe. Eka ni ukubera nabashakaga mwese. Bakunda ariko amamagaye ngo. Ikibazo rero aho kiri gitumye bahamagara, jewe mfite imirima hariya hirya twahinze, ariko uyu mwana nawe hari ahandi twahinze hirya hagana mu gikombe, nshaka kujya mu murima wo mu gikombe. Ibyo nababwiye, uyu mwana ni jyewe utanga, namuhaye hariya mu gikombe, agomba kuhahinga no kuhasarura. Zemera yuko Byarangiye, byarangiye, ariko ubonye agihinze akongera akagisarura. Reka ngende, ariko ibi ntabwo Umwanzuro wanjye, umwanzuro. Ibyo ngibyo wakoze ntabwo ari ibyo, natwe Yaba abana ntabwo wemera ko ntegeka njyewe. Utegeka, urategeka kuko nawe ukajya kubabaye. None se nawe urishinga ibyo abana bavuga? Genda, ategetse ni uko, nta kundi, umwana ndamuhaye, agomba kuhahinga. Niba ubyanze umve imbere. Birabishe. None ubu mukadena n'abana bagiye. We Ravi! We Ravi! Karame. Nyaruka ngaha. Reka. Ko niko usigaye wiyambika kweli? Umeze ute? None uriko uravugana na mama wawe ureba hirya, cyangwa uramanza ukareba ukandeba? None ninde yakwigisha kuja urambara nk'uko? Gute? Uku nyene ko. Ukuse si neza, nambaye nabi se. Mwatetse none? Ntabwo biroshe. None mama, Abeshya. wabonye umwana asigaye yambara? Iyi niyo nyambaro igezweho. None se. Ni ukuri ko iyi nyanya n'itunguru kapeshi. Iyi niyo nyambaro igezweho ku bana banje. Babaje abana. Mumbwirire ahubwo ndanigiye. Ambara neza mwa. Igende. Reka tujye tubishaka maze. Genda mwana wanjye. None mama, izo nizo ndero wazanye ngaha? Ayi, niyo ndero igezweho. Niyo ndero igezweho. None mama, ubu nyene urashigikira urwaruka rw'ejo ko kwambara kurya? Ubu mbabarira abana banje n'urwo rugero bagezemwo, ni ukuri kw'inyanya n'itungo na kambeshi, umvire ku bana kandi yigendeye. Ndagiye. Ubwo genda. Ndagiye. Ubwo genda umvireho no kumviraho nanaguhaze jewe. Ii, nanjye naguhaze. Uzogenda umvireho. Mbabarira. Reba kweri nubwo aha mu rugo basize aho babyagiye hehe bya bicucu. Mbona n'urugendo rugiye kungora. Ubuzima kweri, oya kweri kumana koko kweri uru rugo kweri simana kweri numva ko ari ishaka mama n'ukuri kweri ubu buzima n'ukuri kweri je bugiye kunanira, niyo mpamvu kweri nkwiye guhiga nkahiga umuti hongeye gukora neza nkaba nabi muri uru rugo kubera kweri kweri birananiye kweri kuzokwihangana. Oya kweri mana mufashe kweri n'urugendo ngiye kugendamo sinzi n'ibyarayeho. Ewe ubuzima nuko kareba ukuntu ngenda ndareba ibintu. Reka kurira mukobwa urisonera kabisa. Aho ntisonera iyi ni biki? None wowe kugira ngo ndako bana banje mwebwe ndababwira atari ibishimbo hariya biraraye. Biraraye wowe. Waza mufashe tugira ngo tubagare turebe ko batuzorya nk'abandi, none dore. Wese wagiye kubibaga si wowe abana muri uru rugo ibi fyata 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 fyata. None basi ibyo kurya birahari mu rugo munsi y'ibi. Ushaka ibiryo urabishaka? Indya zo mwarangiye zo zaraye, sinanababwiye ko muza kuzishusha kugira ngo nze kuza kurya mvuye kubagara hariya ni kare. Genda ube ndetse ndabiguhereza bugitse yicara hino ngo wicare ndakuzanira ibyo biryo ingo rero wicare. Ukuntu nakorera hanze mu kigo kana. Nyarukani. Gira vuba njye nisubire gukora. Gira ibyo ugira reka ndaje kabanza ndayakwereke ibyo biryo bya ibiryo ni ibiryo nibyo ibyo nibyo ukwiye n'ikindi gihe ibyo biryo nibyo ukwiye nakubwira ko nkwiye kuba inzoka rero ubu ubwo natangiye kunywa bwa bumara. Mwabana murananiye. Turakunaniye ibiki? Warikwegeye reka rero nuko warikwegeye ubu nyitwa cyane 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 na urumva Jennifer ubutarizi iryo mama yanyise. Mva hejuru. Ihe ndakuva hejuru kuko wari ukwiye kumva hejuru ugasutama. Mwabana mwe hari ikintu wabutse mu buzima bwawe kugira ngo ubusuzure bugeze aha. Ibyo nibyo bikwiye ibyo nyine ibyo kwa nanjye warambabagiye cyane kutanyereka mama njye ubona ubona mbayeho nishimye nk'abandi bana hanze kuza nshikira mu biki n'ibiki nshikira mu butanda nanjye mba nkwiye basi kuza nkasubiza mama none ni wowe nirirwa nsubiza se wowe muherezi. Akababaro kose wateye mama nanjye nkwiye kuzoka kunyoza niho ntazi n'ahari niho ntamuzi umutima wanje nanjye ntabwo umeze neza nanjye uraremereye. Wa mwana murananiye kugeza ngeze no sana kuko Imana akubwira murananiye. Turakunanira ubibone ntabwo turakunanira ubone aho tugeze n'urugero aho tuzohita tuja gushaka urumva tukikuzonga neza. Ubu nyene uzuru ndagusaba ibyo kurya urindira kumena amazi kweli. Ubwo nta hantu ngiye kuja biranapfuye nawe ubu se nagiye ko nayihetse n'ibivaga by'intubi by'ibigo ngo ngiye kugenda ubu sinye nagiye mpuye n'umukozi. Nibiki ikirato cyanjye kiranduye. Iki ubwo kuriye ntuzanye w'impenda byara gafite papa urandambiye do urandambiye nuri na dada kubera uba uri papa ubuzima bwose nagomba ndiko ndabunyuramo urambabaza cyane kandi nk'umwana wawe. Ibiki ubwo ntaragushindagiza ibiki ibiki papa Wa mwana wa mwana wa mwana. Ibiki ibiki papa ibiki. Amahoro yiki ubwo we yamperetse warambabaze cyane navutse ku giti ruriya rwana wagiye kugira izirya habaraza wagiye kuza reba ruriya rwana watunyuze na muri uru rugo. Mana yacicewe umva ongeza ncidara. Wasanga utazinana Nziyahure. Ibiki washaka wiyahure, uzokwiyahura n'abapfuye nacu barusha, urabyumva? Umva urambabaje pe. Uja hehe? Uja hehe? Guma aha, uja hehe? Uja he? Mbwira.